amakuru ndahumeye kuba bazima n'agahoma muno ntago tuguherutse ariko noneho tugwenge itumo tugwanye gitumo nari mbakumbuye uri kujya heze uri kujya ndimo ndatembera muri kugirango imitsi inanuke kuko guma mu rugo none se usigaye ubahe nibera ahantu bita ikabuga ukora iki ukora iki ikabuga niho nta kazi ngira agiye ubu ngubu noneho kuki utakiriba mu itangazamakuru byagenze bite uko byagenze rimwe na rimwe bari umupfu ariko hari igihe tuberereka abafite amaraso mashya nabo bagakomeza gute si bari umupfu gute bari umupfu gute nyine iyo bageze aho bagabanya abakozi nanjye mbigenderamo ubwo hasigaye naho uwiteka uracyakunda itangazamakuru ubuse ntarikunda ahubwo nari kukwemerera ko namvugisha ndarikunda ry'abana no mu maraso birimo uzareka ryari umunsi baguze serikeye ese nero watangiye guta umwaka mushya wa 2021 umwaka nawe utangiye nibereye kumwe n'umukecuru mama umbyara umuntu wavutse 5 n'9 nkaba ngifite mama urumva atari uwiteka ese aba bantu baracyakwibuka nero uwanyibagirwa yaba ari inyama y'amazinda agiye rwose uwanyibagirwa yaba atazi nero uwo ari we n'ibyo yanakoze aho agiye gukora itangazamakuru hose aho agushimishije ni ahanshimishije ni ahantu tutatekerezaga rukenze kuri radiyo y'urugamba yitwaga radiyo muhabura icyo gihe twahinduraga n'amazina kubera abo twasize mu rugo kugira ngo batabakerera amajosi kuri za gahunda z'abicanyi wowe bakwitaga nde icyo gihe Emmanuel Fashaho nero ndagira ngo ngaho ongera wibutse ba bandi bakunze cyane abantu bankunze se hari abankundira kuririmba hari abankundira kwamamaza baturirimbira nk'akaririmbo kibuka twumva n'impamba mubyeyi n'impamba nyereka inzira nzanyuramo kugira ngo mbe umugabo n'impamba n'8 na 5 aho kwamamaza kwamamaza nabitangiye mitsingi yasohotse mu mwaka w'1987 ku Gisenyi kuri Stade Umuganda kuko icyo gihe nabaye uwa mbere bampemba 450 yo muri 87 kuba n'ubu ngubu yaba arangaye icyo gihe uracyayafite amafaranga amafaranga uracyayafite nakarekarekarega wese bakiyaguha wayakoresheje iki nero bakiyama naguzemo ikibanza ibyo bibanza uracyabifite ngehe rwose n'amazu arakodeshwa nayo umukecuru nayo ahaye mama umbyara ndacyamufite ese nero itangazamakuru ni iki ryagusigiye uvuga ngo mfite ibi ngibi bifatika itangazamakuru icyo ryansigiye ubu mfite abana babiri biga muri kaminuza iyo ntajya mu itangazamakuru nabo ntabwo bari kuba biga naho ku bijyanye n'imitungo imitungo ndahumeye ku mwuka w'abazima niwo mutungo mukuru naho iby'amataje byo nta n'imwe ngira hari etaje nigeze ngira se nta n'uwateje cyamunara bajya bavuga ngo nero niwe muntu wa mbere watunze imodoka ibyo bintu urabihamanya nabyo mu banyamakuru rwose Kigali kimara gufatwa nakoze piburisite yo gutegura ibisasu na defima 3,000,000 nguramo karina 2,000,000 teya 60 iyo karina izwi byagenze bite kuri iyo modoka yawe ukeneye ufite itungo rikakugoboka nagize impanuka ngize impanuka rero ngonga poto ya elegitorogazi imodoka irashwanyagurika igikari kasaba mekanisiye baratwara barijyana ese ubu ubayeho ute mbayeho nk'uko abandi bantu babaho kuko umuntu agiye kuvuga imibereho ye wavuga iby'inzuki ntabwo yarya ubuki bwazo ushatse kuvuga iki nero biraza kuvuga ko ubuzima ni ubuzima iyo waramutse ugahimbaza gitari ugashimira imana abataragize ayo mahirwe impara zaravuze ngo nabo si ku bwabo twirirwa tuzamura za rusororo hariya agenda akitemberera urumva atari ntari uwo guhimbaza ubwabo wowe ni kubera iki imana uwiteka aracyankeneye iyo imana ikigushaka intumwa za shitani ziraberereka wowe ukikomereza wibutse abakunzi bawe akantu bakwibukiragaho kuri radiyo tunasoza ubuse keze kuvuga ngo dore amashoti dore amacenga dore amakipe nanjye nkaba umufana ibyo ni iby'umupira w'amaguru bituma
no ku mupira ubu hari intebe yanjye nta uyicaraho naza ntaza hano muri stade amahoro ako ntaga cyufite mu mutwe kanaga kapu kari mu mapuro izo mapuro ni zijyanye se mapuro zijyanye ayo wageze imbere ya mwarimu ntabwo indwara iragufata kugenda na document zindi document ubwo zibiri mikizo da zirimo ama sport publicitaire harimo ya primus harimo ya mekikororo harimo ya rwanda ya ni sport nteganya gukora muri iminsi kuko corona yatumye ni transubiza ubwenge kugenda himba ngo dukireho kumayange ko ibyo ugiye gukora ubundi dusoze ugira icyo usaba abakunzi bawe reka mvuge ngo ndakamara imari ndakamara amakombe for kicci cyaka cyanjye ntabwo ntinda natangiye nyivuga ni primus inzoga yanjye primus inzoga yawe primus yacu iwacu primus tuyisome tuyicurure twese kandi twemye iraryoshye ikaryoshya ibirori ikaba primus ese niyo nzoga kugeza n'ubu gikunda nta yindi nzoga wanywa mu birori bya guverinoma iyo bantumiye ngo henikeni kuki utanywa primus nta ziba zihari ibirori by'abakuru nta primus yaba hari twanoresi kandi karera ntigafatika ushatse kuvuga iki ntiziguhaza ntiziranganye iki ntiziguhaza ziranganye reka da guhaga umuntu ahaga baguze isanduka reka se wavuga ngo iziguhaza ni ibi reka ndi umukristu nabatirirwa ikiho ibyo abahaga ni abapagani rero twasonje ngaho gira icyo nawe kutubwira ndasuhuza abanyamakuru cyane cyane mere kuri wowe ariko wowe se twanayambiranye kuri mikoro ariko nasuhuza mu mwanya wanjye Edouard Mudahinyuka ba mugabo Justin Bajara mbere Gatare hasa mugode abantu twabanye muri ibyo bihe nyine sawura koze cyane nimwe mukoze huko ubwo muratuma abantu bari bazi ko ntagihume kuba bazima bamenya ko ngihume sawura koze cyane nero asante sana.